Oya muka ngukarabe ku mazi y'intare ubanze wumve. Banze ukarabe ku mazi y'intare wumve. Muzengurutse kino kigo ibintu mwakoze amabara mwakoze mutagiye guteza ibibazo mwana muri kino kigo. Ese twakoze iki none? Basi uriya munyeshuri uriya munyeshuri ni umutipe mwana hano mu kigo harimo abanyeshuri barenga 1000. Kalisa ibintu wamukoreye cya kintu bita Kalisa se mugiye gufata mugiye gutangira gufata vuba aho se wapima cya kibe gifite score uzi buno gifite ni ibisusu do ni ibisusu agenda agira gukora murabizi ko ari ikibazo uzika gufata umunyeshuri mukahita mukora ibintu hano mu kigo mwana kuri mu kigo yaranze kazaza kure ko nabwo kazaza kure noneho muzakiza n'ikigo bitera papa afitemo imigabane byinshi directeur se kumwirukana kari iminota ni iminota mana ibyo byose ni ntabwo frere bagiye kurangiza baza bakakiyobora master urabizi ko twigisha siporo sibyo mbeka za telefone ubona ziba mushenze ubushize neza nase na mpampe wibundi mana urabizi ko umwarimu wa siporo ukigisha geography ukigisha n'ibintu na biriya by'ifizike urabizi ko nabo bari ibintu umusazi nko mu mutwe buri kimwe nganye reka ngiye tuze tukubite kuri wundi banza umwe kuri ayo mazi ariko turabyiga ibyo turabyiga ahubwo reka mureka cya kibebi umva ku mu kanya gato hano murashyiraho hari hose bibi biri kumvikana twasizemo ubundi mana baza kugira ngo ne bajye kujya ntabwo bivamo na munyazenguruka ikigo n'ubundi nawe wari kumiga gutya nawe wari uri kuduhiga turabizi ako mujye musatana twahoraga murahaza kuki se muri kubikora aha ngaha none umva master reka tube tukabitse noneho sibyo teacher reka tube tukabitse wowe mugate gutya turahura n'ubundi mbere yo kugira ngo tutengere kano kangiye kubanza ngire kureba cyane gikorwa cyane nagishyashya ntabwo kize shwa dore ukuntu hano we nyine genda umutere starakare abanze yumve ko muyobozi na muyobozi atari ahubwo ngomba no kumuzana nkamushyira mu mapapa wowe urabaza ahubwo bareba ko kinajabirwa wariho ubona umukobwa witiratira ahubwo mbanza ntari kirara ahubwo utazi ukuntu bikora nyine we banza ushone umenye ukuntu deal zimeze tujye dukorana ibindi byose mujye vava mu kate nyine mugomba kuva nasibaze nisubira hariya natwe ariko ubwo tuzunge sibyo fata ndahita mfata iyo handi tujya duhurira mvakira yego icyo kibaga vava tugenda agenda dukubita narabura ukuntu ingamba ziba sibyo ngiye kugenda ndebe kiriya kibebe sibyo nimara kureba kiriya kibebe ikintu turi bukore ni kimwe nenda kibona cyicara hepfo kuri laboratoire ngiye kugenda nyigweho nindagiza nyibaze ukuntu kijya kuneza abantu niba ngo mwite ntanakigomba amabya wakintu muri ghetto harimo utuntu rero na cya gisanda cya gifite ahubwo icyo gisa kimeze sibyo icyo gizaza ngiye kugikaraga abapushayi turebe ko bahagaze nk'ibihumbi 7 sibyo genda urebe ko badukaraga 2000 baradukubita nk'amadorari ndambikira nako natajyanye fone se umubebe yanyemera ntabwo yakwemera ndashite ndeba na mutoni banguka umubwire bose muza guruka guruka oya winyegereze kubikanga narinzi ko wambyare warumbije gusa mwana mfite na fone mu ishuri yararumbije cyane ebaza umukobwa ufite ese reka mubaze cyane ahubwo reka nenje kukureba ngo muhe gasopo none nsanze nawe uri itafu muzindi ahubwo rero ahubwo rangi reka muhe gasopo wowe tonze nyine tugane nushaka ibyo koma gasopo ako gafone nanakabika ngakenyerereho ubibone se njye ntabwo ndi uriya mwana mwafatiranye uriya musore anabarusha n'ubwiza na nawe muhuriye irihese irihe aho uhuriye se n'uriya siko dukubita ingoma gahanga kagahanga ahubwo ibyo tubireke si byo binanzanye nenje no kwisungira kariya kabaga gateretse hariya mva ku ruganda zimeze sibyo witwa nde rwo witwa Odi yese nabyo yagura yamenye se nta nubwo ushaka kurimenya ariko basi wanabyumvisha nta nubwo mbishaka mana ati n'umwarimu hano wese araniye njye sinkutinya abo ngabo niba ari abarimu niba ari titireri niba headmaster niba ari abarimu niba ari n'abanyeshuri abo bose batandukanye nanjye njye sinkutinya mana barabose uri kuvuga ni ba perezida none bara ni ba perezida uzi si iyo wa nyiri kino kigo si iyo nta n'uwo ushaka kumenya ntabwo washaka kumenya kuko uramutse umenye byakubera bibi ni amakosa mbone kumva neza oya ayo makuru usibye ko nizo kubaza bari n'ishuri zo kumva ukuntu n'iki n'iki asifata fone wikibyo umva reka nkubwire njyewe nakwireho kare ariko ntabwo ariko ndi kukuguraho ariko mwana nyine niba utari kuyinguraho ubika telefone yawe ngo reka mbike amafone ngaho ibika aho ubundi urandeba ugasanga ukabona ndi nkawe byo byonyine reba ukuntu nambaye umunyeshuri ibyo birakureba njyewe icyo nzi ngomba gutanga Nyine mbwira nkarori. Nuko kino kigo kigomba guhinduka. Ibi byo mwamenyereye. Icyambe nuko udashaka kubinutse. Rero nawe ushaka kubinuki. Ushaka kuba marayika muri kino kigo se? Oya niba wari ukiyoboye nanjye ndaje ngo witonzeho gato. Nakwese. Nushaka unagiye ubundi urahamagarira kubera. Witonzeho gato. Allo. Mbase titiri. Hano nyine hari ikibebe mbonye gifite phone ukuntu. Cya kintu gisashyashya. Umbaze yewe ngwino banguka ntabwo njye kiri bunsohokane muri classe. No phone uhita ujyana kwa master cyangwa ujyana aho muri reka. Byo birimo n'ibiki. Nose ko twumvikana cyangwa tuganire. Nose urashaka iki? Okay. Sawa nakubeshyaga master. Urashaka iki? Wowe kubeshya ushaka gira vuba uri kumara n'umwanya. Numva uri kunyihutisha. Nyine mpamagare se. Umva ukuntu bwameze. Vuganye. Uze kwisubira kara kabaga. Ugiye kugatwara. Ni kara kabaga nakawe se? Ni yanjye baga. Ndaraburisheho kabyara. Ari waraburizwa se. Nje naje ngo mbayobore. Iyo wari ubayoboye bamaranye igihe nanjye ndaje. None nanjye nurokira. Nawe nawe uroroshye. Ako baswe ngo wayoboza abanzuma nakinyuma basi. Akinyuma se nagaki. Man, njye nanakubonye karuri sireye kwino usibye ko ushaka kwigira umwana mwiza kandi bitanashoboka. Hari ibintu bitashoboka. Hari ingurube abonye iva mu gisogoroza. Ariko iyo ivuye muri isa neza. Ari wabona ingurube bororeye ahantu heza. Nubundi bari vuga ngo okay, iby'ingurube tubireke. Njye ntabwo ndi ingurube, uri kumva? Ntabwo ndi sireye. Bayobore. Mvaine ko gahunda zimeze. VNCEO n'umungu umuci hano ndi kumukweba. Umvise ngize amahirwe y'utuzaho. Arashaka. None se wabonye niwe wabonye perezida uyobora igihugu ubuzima bwe bwose. Arabara perezida agira aho ngaho akaba retired. Ikigo n'icyo humura yakuruka. Nyine nawe azaba retired. Neza undi uravuga ko utangira muzi se. Niba ashaka abatwaza Imana ibiki. Ntabwo ari yo kwa. None se niyo yaba papa wawe ndategeka muri iki kigo reka tubyemere. Nyine uva ku ngano. Njye papa wanjye ategeka hano ngaha kino kigo cyiwe. Ngiye kugukoma tuke z'icyaha. Sibyo? Nta kibazo. Niwe ukoma tuke z'icyaha. Ndamukunziye muri business. Ngenza kukuza. Tuzahangana. Ntacyo zidashima ku kashi cyangwa urazishyira kuri telefone. Nasanze uri n'akamarine. Ngenda yavuga kuri telefone. Ngenda ukomeza kunyita mu mazina sindakamarine ntabwo ngiye nsumbana nawe ibyo. Man, nzi kuri muzima ko nasanze warangiye. Kuva ku none gahunda zimeze. Ushaka kunyemera kuri muzima se? None urabona narapfuye. Niye napfuye. None urareba mu maso ugasanga nariyo. Urabona biyinyanditse ko nariyo. Nabonye nacuguse inyuma neza. Uriya ariko ngo buriya twanahuza. Reka ukubite tuke. Yohereza kuri telefone cyangwa imikasi. Ntabwo kuri telefone. Ubishima kandi ngiye gusoma izindi boro muri dongo, sibyo? Utijya kugurisha nawe ugenda ushaka utuziko twiza dutwo. Ndabyibutse. Muri baga yawe. Oya. Mba nyine nkubwire ndabyibutse. Wowe washakaga nimero yanjye uragira ngo unyereze amafaranga kuri telefone tuzibona. Ndabyanze yamereze kandi. Tubanze tubisoze cyangwa ubyumve. Akura abanza ubura amafaranga. Nyumva nyine tubanze tubisoze cyangwa ubyumve. Hari baga hari iyo baga y'umutuku ubishije. Imeze nka simbi kwiyerekana. Iriya baga nuyirasa baraduca kenzi. Nukubita muri ukweto bungahe ntabwo turi buri 20,000. Urafata mu kenzi natwe turya ibyo bitanu. Ariko ubundi uri kumbwira 20,000 uzayo mfite. Uza unyibwirisha 2,000. Mani niyo waba ufite angana gute mani buri wese akenera. Okay, it's okay. Reka mubwire. Wowe uraza kumbwira ngo njye kwiba nibi 20,000. Njye hano kuri telefone yanjye mwereke balance yanjye. Arahikira n'umuntu bita Nyiramasisi. Ufite inote ze afite n'ikebo yiwe. Leta ntabwo bapase murasaza mubahoza kwaje ukuntu. Sinzigera nkuraburiza. Oya. Urazemereza tuke mani ikorera akazi ntiwongeye kumva. Ndabyanze. Njye nanjye mfite foteke. Nanjye urashaka ko nzikohereza se. Urabyanze? Ndabyanze. Kabisohoke. Ntabwo wasohoka, ntabwo wasohoka. Iki kigo se niyo wakiguza. Mani banguka. Banguka ariko. Banguka. Sigana pochette. Mani kibazo kigize igisaza. Nzaribayoborana. Muri gato mu kanya mwihorere ibyo ari kwigira. Umuri ugiye kugongana nawe aho ujya si mazi. Dose nguriya se ku nguni ruguru. Urabona ariyo mfite. Urigarura. Urigarura. Uraza kwigarura. Sawa. Ari mva man reka twikomereze. Icomokeye soza twikomereze hano hirya gutya. Manuka amahoro. Karibu. Meze neza. Nako na twakifatanya se? Nta kibazo. Harimo gusubira amasomo. Mbega ibintu byo kuri iki kigo ewe ndumva umunaniro urangije. Ntabwo urimo kugenda umenyera. Oya ntabwo uzi ibintu bimbaho ahubwo mu kanya. Nyine abizi ku kigo nigagaho nyine ntabwo wenda bakazaga ibintu. Ariko hano ndo ku kigo nigagaho twasukaga twateraga vene bakipfumuza akamara amaherena gusa none nabonye hano ntabwo mubyemerewe ariko harimo abanyeshuri babikora. Uzibwa ibintu bimbaye mu kanya. Wa muginga wone pasi wari uri kukunyuza nasanze mu kanya hari. Ntukamubwire mu tipe mama. Oya umva reka nkubwire njye turarwanye. Murarwanye? Utanye kwiteza biriya bitipe? Oya umva reka nkubwire. Ya nyiraseho ngo ame 2000 imana. Njyewe usibye n'2000 mfite amafaranga. Anyiratisha ko papa we hano afitemo imigabane. Njyewe papa ayoboye. Papa nyine wanjye ni meya. Ariko kuba ari meya ntabwo ari ako kazi konyine akora. Afite n'uruganda, rwa ruganda rw'inkweto rukora hano hepfo uraruzi. Ndaruzi. Ruriya ruganda ni urwa papa. Uriya mutipe aza ari kumbwira ngo afite papa afite imishyashya nyinshi hano. Nanjye papa akazirangura. Njye ntabwo mu rugo tugira amafaranga by the way. Ariko man turarwanya ashaka ngo kuneza abayobozi aho ubundi buraye wabamuteza. Oya. Hako nshaka kubamuteza bakaritasi muri kubanzengeje. Nshaka kubamuteza. Ako nawe ukwiye kwihagararaho. Ekibaze njyewe umwe yarari muri classe nyine yarari ku muryango. Undi ari hanze. Man ndwaye ni wari uri ku muryango. Ndamusunitse ndanamuganza. None wowe uri umusore uranirwa kwirwanirira akubwiye kwirwanirira. Urabona satani na nziza. Buno bari bagiye kuyinyaka agashaka kuneza abayobozi. Uratinyuka ukazana telefone mu kigo sibyo njye ntabitinyuka. Nkubwira ugomba gutinyuka nawe. Ubu ukajya wirwanirira ntabwo umuntu akwiye kukuyobora ngo ujye hasi. Niba uri umunyeshuri ukunda kwiga nanjye ndabikunda. Kuko nanjye mba numva nzafata inshingano nzakurikiza papa ariko telefone nanjye baratinya batinya gutinye abantu baba bafite n'ibyuma. Baraba bafite n'ibyuma. Igo njye ntabwo mba nshaka kugira ngo ngirane ibibazo nabo bashaka kugira ngo nigendere mu murongo mwiza. Ibyuma? Ibyuma abanyeshuri baraba babifite rwose. Ibyuma? Mbese bitwara muke? Maze ejo bundi hari n'umunyeshuri witwa Aruno bateye icyuma. Ariko ibizibiti barabiburisha neza barabihakana birabyo. Njye niba naje hano muri ibyo bizagabanyuka. Ndumva bigomba guhinduka. Njyewe ngomba gutera ikirenge mu cya data. Nanjye ngomba kuyobora ariko ngomba no guhera no kuba abanyeshuri. Ngomba niba bananiranye baterana ibyuma tugomba gushaka ibimenyetso hanyuma Imana ijye mfashe banyuze kure ukabashyira ku ruhande rwanjye bakajya no gufungwa abantu bicana. Gusa njye nanga inzaza mpuza nawe. Ariko kare nawe utangiye kunanirana. Ubundi mbere no mukobwa atarazamuka unabona guticana kuri pe ntuganira. Nese muraganira abaye ntabwo mureba nanjye bari. Nyine twari turi kuganira ibintu bijyanye n'amasomo. Kandi uyu mukobwa singiyi ni kaye do umva amasaha yo kwiga babashyiriraho hano mu kigo. Kuki atari yo mukoresha mukatangira kwiga mu masaha ndenga? Teacher, twa turimo turiga, twa turi kuvuga ibintu byo kwiga. Twa turi kuvuga ibintu byo kwiga nyine. Uzi mwebwe ikintu ugiye gukora? Tugiye kuzamuka duhure ruguru ibyo byo muraza kubisobanura. Muraza kubisobanura neza. Kuko muri muri gomera. Teacher, nawe nabonye inshuti n'abapasi. Nukuri tubabare teacher, je nukuri nsabye. None nge ko ni inshuti yanyu hano jewe nemere ko inshuti y'abanyeshuri. None se ubona kubonye kuri inshuti na telefone hari ikintu ntabwo nabona ko ufite amatelefone hari. Unshatse wowe nahita utwara. Si iki se biti gahita mwiruka. Nta n'iminsi nta n'icyumweru uraho. Teacher, basi turagiye. Nyine mujye va aho duhura murahazi. None se basura yitware yanyu murabanze itekera. Mugire va kandi nongera kuzujya mbasanga.